Si wabaye mukerarugendo cyangwa agaruka mukerarugendo ko nakazi nakazi n'ukuri basi mbabarira kuba wenda ntarabona umwanya wo kuba wenda twicarane ngo tuganire ariko wenda uyu munsi birakunze ariko Betty akazi karinde kakuziba amaso ku buryo udashobora kuyabona kubona kugeza ubwo abana batwita indi karindi banyarwege utarabimenye ese upo wagira ngo ngirene poreka nkubwire nkuko ndi kubikubwira kano kazi kanje nkora kugira ngo nzabone umwanya kwicara hano mu rugo ni ikibazo ikindi cyakabiri naho ngereye hano bano bakobwa babona ni bakuru nta uzi kuba yakwicara ngo ambwire ati mfite ikibazo kiniki urumva kandi niyo ngize ngo ngeze hano mu mugoroba nkasanga wenda baricaye baraho ngaho nkagerageza kubaganiriza nta wakwigera n'umwe yakwigera mfata ambwire ati byagenze gutye njyewe kugira ngo nicare hano mbone umwanya wo kuba nakurikirana ibyo byose ntabwo byashoboka ese bo kwari abantu bakuru kuki batabimbwiye ndakubwiza ukuri nanjye nabimenye ejo bundi nkubitwa n'inkuba ariko se kubona ko mama wabo yakwizeye akohereza abana ngo bajye biga bataha hano warangiza ukarangara kugeza ubwo abana batangiye gutwara amada ibi bintu koko wabisobanura gute buse noneho niba byaragenze kuriya ku bana b'abandi ubwo wawe ho bizagenda bite n'ubwo bwo atari uburangare koko akopo ntukagereranya ibintu bidakunda uwanjye se bihuriye abana bakobwa ni inkumi sibyo reba vava vava buriya n'umwana w'umukobwa kuba yagenda atwara inda uko yiboneye none ko yitwaye ese buriya bagera muri Kigali buriya wenda nuko utigeze wicara ngo baganirize yaba vava yaba Ariane narabafashe ndabicaza ndabaganiriza narambwira mwabakobwa mwe nubwo muje muri Kigali mube maso uzagira ikibazo ajya mbwira uzagira icyo akenera mbwira ariko Kigali ifite ibishuko byinshi narabaganirije kuva ku wa mbere kugeza kwa buri wese mbimubwira bikiriza ibyo bagiye bankorera ngira ngo wowe urabizi ntawigeraga yafata ngo hagaciye ibintu mubwiye bose bagiye bansuzugura bakabona bakanca maze bakabona ko ntacyo mvuze buri wese akora ibye niyo mpamvu bagiye banifata buri wese aca inzira ze n'inzira ze birangira uriya atwaye inda ubuse kuko ngiye wagira ngo nigire kugereranya ngo umwana wanjye nabo buretse reka ibyo tubireke nyine ubwo akazi wakoze nyine ubwo karagaragaye hanyuma kubera iki Toni yazi yuko ndi buze hano atigaragaza rimwe na rimwe ntanazi ntanagire hano mu ibyo byagenze bito ibyo byo wenda simbizi niba ari n'ibintu bihurirana niba ari n'iki ntago mbizi gusa Toni muri iyi minsi arimo arakorera mu ntara none se umubwiye ko ndi hano okay naramuhamagaye ndabimubwira arambwira ngo arashaka kuko yasaba uruhushya muri iyi minsi aze akurebe ariko nta munsi arambo rero kankubwire Robert mwana wa mama urabizi sinzi ikintu uzasobanurira mama wabariya w'abana sinzi ikintu uzamubwira ariko ese ubundi wamenye ko atwite ryari njye mbimenye vuba bose bari barabimpishe kandi bose bari babizi yaba umukozi yaba abana bakobwa bose bari babizi nta wigeze anyicaza ngambwira ati Betty dufite iki kibazo muri runo rugo ese ubundi ni njye mbimenye uramuzi njye naramwicaje nkimara kubimenya ndamubaza yambwiye ngo ni umumotari ndamubaza si uwo mumotari niwe ati ntabwo mbizi ngo ni umumotari wamutwaraga kuri moto ngo amujyanye kwiga muri ya shuri yigagamo twaramutse neza hano pe twaramutse neza nubwo njye urumva nuko arwaye ariko ahandi ntari ariko reka nkubwiye gahita numva nkwiye kuva mu burangare nakomeje kubitekereza ndetse maze igihe kinini ndi kubitekerezaho dukomeje kurangara njye ndi gutekereza aho bigeze ndumva wa Madeo nkamufata nkamukura hano nkamujyana mu rugo mu cyaro bakamwitaho bakamuvura kubera ko njyewe nzi neza ko hariya ahantu hari abavuzi bashoboye abaganga bashobora kutuvurira Deo iriya ndwara igakira nawe reba igihe gishize ntako tutagira nakomeje gutekereza ndavuga nti wenda tumukuye muri Kigali akagenda hariya atuje
mu rugo bakamwitaho warahabonye ntekereza ko dewe yakira vuba nicyo gisubizo kiza nge mbona ariko na hano Kigali hari abaganga kandi baze kuvura pe nibwo se tutabashaka ntabwo ari ikibazo cyuko badahe none se umaze igihe kingana icyo gerageza ya na wenda ntago nabishye noneho rebe Kigali ukuntu imeze byonyine ubwayo ubwayo yagutarambuza n'umuntu oya wenda ntago nabishyizeho umwete cyane ariko rwose reka nkubwire reka tubanze turebe hano Kigali ko ntabahari kayite tubwoba bwo kubara dewe ntago niba utabibona uko umunsi ushira uko bucya ubuzima bwa dewe uragenda burushaho kukuba ibintu birarushaho kugenda bikomera ngereka nkubwire sibyo uko byagenda kose reka mfate dewe umukure muri uyu mujyi mujyane mu cyaro urababwiye se ahantu hatuje ndabizi neza ko batabyanga igice nsigaje gusa nuko bahamagara nkabinforma nkababwira intara umuntu ufite yanjye ubuzima bwe bumeze gutya na gutya nkanababwira bakashakira abavuzi hari abo nanjye narinzi wenda bakaba batubonera n'undi muvuzi nyawe urushijeho ariko hariya ufite ikihe kibazo uri gutekereza iki sinzi ibintu natekerezaga wambwiraga ngo niyo byambwiraga ntabyo numvaga kayite ngende kukubwira mu rugo kuba nababwira ko ari inshuti yanjye irwaye ubuzima bwawe bumeze nabi nkababwira ni mumunyakirire mumuvurize aho ngaho turebe ko ubuzima bwawe bwaruka vuba akire ntabwo ari ikintu kigoranye iyi Kigali imeze gutya rwose byarushaho kugenda bimera na video kandi nawe urabibona ese ntiwahabonye ntuhazi hari ahantu haratuje wabisekerejeho neza kayita ibintu ndi gukomeza kubitekereza kandi nta kindi gisubizo ndi kubona none se umuntu wari wamuvuye mbere uwamuvuye mbere ejo bundi ukabona ukuntu ibintu bimeze yamuvuye iki tuvugishijwe ariko sinabonaga ari muzima se none se umunsi kundi ko birushoko none se ubundi ubwo bakizera ute ko anakize yazakira burundu waperereza neza use ntiyakujyanye ahantu yabaga waperereza neza hano yabaga ukababaza se gutya na ahantu nyine aba aho yabaga atarafa yaba yakayite ntago icyo gisubizo ni kugishyikira icyo nge ndi kubona vuba kandi gishoboka nuko mufata tukamujyana mu rugo ariyo wabonye atuje kuriya kure y'umujyi kure y'ibirangaza n'ibisakuza hanyuma abaganga bakamusanga mu rugo ngiye icyo ngiye gukora ni ukugenda ganiza mu rugo nkababwira ikintu umuvandimwe wangerega kuri ngewe dawe n'umuvandimwe nta nubwo mufata nk'inshuti gusa ndabyumva nibyo ntago rero nakomeza kurangara ngo dawe ncike mbirebe ariko bitekerezaho neza pe bitekerezaho neza ntago ari ngombwa kumutwara kari byo nahoze nkubwira umuntu nkawe mukuru yego wenda ndabizi pe ntabwo wigize ugira amahirwe yo kubyara ariko uri umugore ikindi wowe warubatse n'urugo sibyo wenda nubwo mfite amakuru yuko wigize gutwitaho inda yawe ikavamo ariko hari watwise none reba ibintu uri gukorera mugenzi wawe umugore mugenzi wawe Valentine urabizi ko atwite sibyo murimo muramwicisha inzara umwana wo mu nda uri kumva azagira akahe gaciro cyangwa se uri kumva azakora gute mbwijijwe umuntu arimo guhumeka nabi kubera inzara hafi no kwikubita hasi hari igihe tuzasanga yanapfuye kandi apfiriye muri urugo twese babitubaza nanjye ubwo nabigenderamo njyewe ni amategeko baba bamanye urumva asaba amategeko yahabwa kandi sinshobora gusuzugura umugore wa musaza wawe ngo nubahe umugore wa musaza wanjye ngo nindangiza nubahe Valentine none reka nkubaze ubu uri umwana w'igitambambuga bagutegeka ngo ukora iki ngiki ukagikora nk'uko gikwiriye ubu beti agufasha akanakubwira ngo njye mujye kunyicira uriya muntu wakifata ukajya kwicira umuntu koko bibaye ngombwa ariko ntakumirwa koko neza ubu uwo niwe umuco watoje uwanyu mu cyaro ngomba kumwubaha ngomba kumwubaha simubera mu rugo ubundi mwebwe hari ibintu mujya mushidikanyaho cyangwa se ibintu njya mbona mutazi uriya n'umugore wa musaza wanjye ubundi koko muhora mukekakeka ngo umwana ngo ni watoni aba yari uwa toni ntabwo yaba ari amaraso yawe kuko ahubwo nawe utazi gutekereza mu mutwe bakubwiye se ko iwacu tubyara kuriya none se babyara gute mwese twebwe tuzi uko mwavutse ko tubabona aha ngaha muza mudusanga i Kigali ntabwo ariko twavutse kuriya ntabwo mbizi ariko
cyo ngicyo kimenye ariko nyine ntabwo wenda ari cyo nari ngambire cyo nshaka kukubwira riba Valentine amazi iminsi aza asanga mu matembe agahagarara hejuru byibuza ngo yumve nakutse kaka ndikazamuka kava mu none sera wowe ugiri mu we kucyo tamuha wogiri mu we kucyo tamuha n'ikiko na kimwe kuko mwabimbije erega okay barabikubujije nange barabanje akazi kanje cyangwa se yese nibabimbujije ariko mwebwe mufite ubushobozi wewe unamuhaye ufite uburyo cyo wakisobanura kuko n'undi wowe ntakazi ufite wena ngo bazakwirukana weho ushobora no kumuha warangiza ukisobanura ukavuga ati njyewe nabonye umuntu harimo guhumeka insiga nagiye kwikubita hasi ngapfe muha ibyo kujya ariko njyewe se ubwo nabihera he wagiye ugira mu wabo ntago ahazi wese ntago ukorera amafaranga ubundi si n'ishuti yawe ubundi wewe wamuhaye amafaranga njye biri difera reba weho icyambere uri umubyeyi si uri umubyeyi si washatse si watwize uzo kuntu indimera wese niba utamubyeweho uzamubye iyo utariye byibuze utwite urangiza nawe gire muwe rero nawe n'umubyeyi zagira n'izindi muwe mugirire muwe oya wenda erega nge ndu umukozi wanyumvise udahembwa wese nta amafaranga ugira wewe wayamuhaye akagenda wagize impuwe byibuza uyu munsi umfashe ahubwo wibeshe nabyo ndi twasigiye arindi mu kabati wibeshe sanga byabuze hako mwagiye kuri tureba hano mwagiye mureka kugira umutima w'inyamaswa nyamaswa wese yagize mu Kenya none se yakwigize ute wowe ibyo yakoze regana ha muntu bitaho nge nakino yanjye ni ubwa mbere yaranutse yanyibiye amafaranga urukumva nkubwire nibindi se nge nakino yangize ako se kubyo utanamo wabarira byibuza bwarimo bakunzi ba filime nyarwanda tukuzane filime nshyashya yitwa umubyeyi gito Jeff azi ko umwana ari uwe kumbe si uwe n'uwa papa we nari igitekerezo nari mfite tukakundira tugakurikiza uriya mwana ego none ni inkuru ivuga ku musaza witwa Rutikanga wakazaniye umukazana we akamutera inda umuhungu we witwa Jeff akarera umwana azi ko ari uwe uramenye uzajya wirinda rwose kugira ikintu ubwira muri iyi minsi umutima we wasanda kaka business kawe se bo biragenda buhoro buhoro nayo karacumbagira reka muri iminsi ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye papa ntabwo muri iminsi byoroshye nategereza ko byasata byarakaruka ninjye wakoze icyaha iri banga niryagaragara byo Jeff byo azabyitwaramo gute wambabariye koko ikibazo mbakabizwa bifite amarazi mbabarira n'ukuri mbabarira kurikira ni filime iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV bu ambere mu kuyireba kuko kakanya tuvugana yahageze yeah,